condamne Jean Kabanda. Sentences Jean Kabanda, born on 19 October 1950. Ndetse kandi abari bagize inama ya guverinoma ya Kabanda ku itariki ya mbere Nyakanga mu mwaka w'1994 basuzumye kandi bijyanye n'urugamba yarwanaga na FPL Inkotanyi igaragaza agahinda ko kuba bari hafi gutakaza mu rwa mukuru Kigali. Bavuze ko ibice hafi ya byose bya Kigali byagoswe na FPL Inkotanyi ngo kandi intwaro bari bizeye kubona ntizabageze nk'uko babitekerezaga. Mu nyandiko yabo baragize bati Kigali iragoswe ku mpande zose, ntabwo ibikoresho biza nk'uko twabyemerewe. Mu gusobanura uko gutsindwa kwa guverinoma ya Kabanda yavuze ko ngo FPL Inkotanyi ifashwa n'abacanshuro b'Ababiligi n'Abongereza ngo ikaba inashyigikiwe n'Abanyamerika n'Abongereza. Ariko ibyo amateka arabizi ko ari ikinyoma gikomeye. Ntabwo FPL Inkotanyi igeze na rimwe ikoresha abacanshuro abo aribo bose, kuko urugamba rwa FPL Inkotanyi rwarwanywe n'Abanyarwanda baharanira kubohoza igihugu cyabo. Inshuti za FPL Inkotanyi zumvaga impamvu y'urwo rugamba zayibaye hafi mu buryo bwa diplomasi, hagamijwe gusobanura mu mahanga impamvu y'intambara, ariko kuvuga ko hifashishijwe abacanshuro ni ikinyoma. Mu mateka y'isi nta na rimwe abacanshuro batsinda intambara. Nta nubwo FPL Inkotanyi ikeneye abacanshuro mu rugamba yarwanaga rwo guhagarika Jenoside yakorerwaga Abatutsi no kubaka igihugu. Abasore b'Inkotanyi benshi bari bakiri batoya kandi abo Banyarwanda barabagatangaza mu mirwanire yabo. Abo rero nibo bashushubikanyije abajenosideri bo muri FAR barinda bambuka umupaka bumiwe bagana muri Zaire. Ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga. Reba nk'umwanya ubumaze muri telefone. Mwese muvuga mufite ayahe makuru da? Reka mbabwire, ntimufite internet, nimusure Insinzi TV musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu, mwungure ubumenyi. Ntimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho. Insinzi TV, isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha. Mu mpera z'ukwezi kwa gatandatu n'intangiriro z'ukwezi kwa karindwi, urugamba rwo kubohora igihugu no guhagarika Jenoside rwarimo rukomeza, ndetse n'ibice binini bimaze kugera mu maboko ya RP Inkotanyi. Yewe binagaragara ko nta gisibya Inkotanyi zari ziri hafi kwegukana intsinzi. Ariko nubwo leta y'abatabazi, igisirikare cyayo FAR, interahamwe n'impuzamugambi ndetse n'abaturage bo bahutu bari bimitse ingengabitekerezo ya Jenoside ishingiye kuri Hutu Power, bari bagishishikajwe no kwica Abatutsi mu bice bito byari bikiri mu maboko ya leta y'abicanyi y'isi y'abatabazi, ndetse no mu bice bya zone turikwaza byari mu maboko y'ingabo z'Abafaransa, bari bagishakisha Abatutsi bo kwica. Ibi bikaba n'igihamya ntagereranywa cy'uko nubwo barimo batsindwa mu mitwe yawo umugambi wari ukiri wa wundi karahutaka wo gutsemba Abatutsi ntasigare no kuba ari inkuru. Muri iki kiganiro rero tugiye kugaruka ku byaranze ishyirwa mu bikorwa rya Jenoside yakorewe Abatutsi kuva ku itariki ya 27 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka w'1994 kugeza ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa karindwi mu mwaka w'1994. Iki nacyo ni ikiganiro mu byuruhererekane twateguye kwishyirwa mu bikorwa ry'umugambi Jenoside yakorewe Abatutsi. Iki ni igice cya 26 kuri iyi ngingo. Mu gutegura iki kiganiro nifashishije igitabo cyashyizwe hanze n'icyazo ari Komisiyo y'Igihugu yo kurwanya Jenoside CNRG cyitwa Rwanda 1991-1994 itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa ry'umugambi wa Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Kikaba cyaragiye hanze mu kwezi kwa gatatu mu mwaka w'2021. Iyi ni Insinzi TV. Ku itariki 27 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka w'1994, mu bisesero abasirikare b'Abafaransa barekeye impunzi z'Abatutsi mu maboko y'abicanyi. Nk'uko bigaragara mu buhamya bwa bamwe mu banyamakuru b'abanyamahanga, nuko ku itariki 27 Kamena mu mwaka w'1994, abanyamakuru batatu barimo Patrick de Saint-Exupéry na Sam Kaili baherekeje abasirikare b'Abafaransa bayobowe na Lieutenant Colonel bitaga Diego, ariko mu by'ukuri izina rye rikaba ari Jean-Rémy Duval, aho barimo berekeza mu bisesero. Bageze mu bisesero bahabonye bari barokotse bake, ariko aba babanza kubihisha. Umwe mu mpunzi ariwe Eric Nzabahimana yavugishije Abafaransa basobanurira ko bari bananiwe cyane nyuma y'uko barwana amezi abiri yose n'abicanyi, bakaba bamaze n'igihe bahunga ibico by'abo bicanyi bibahiga buri munsi. Ubwo buhoro buhoro bamwe mu barokotse begereye abo Bafaransa, umunyamakuru Patrick de Saint-Exupéry ubwo yiboneye ko izo mpunzi zari zinanutse cyane zambaye imyenda icitse kandi abenshi muri bo bafite ibikomere batewe n'imihoro, abyandikaho yaragize ati: hari umwana wari ufite ikibero cy'ibumoso cyavuyeho n'umugabo wari ufite ukuboko kw'iburyo kuregarega kwenda gucikamo kabiri. Izo mpunzi zari zarokotse ubwicanyi zaberetse icyobo cya rusange cyari hafi aho, ndetse n'umurambo w'umuntu wari umaze gusa amasaha abiri yishwe. Nyuma impunzi zabonye ko wari waje kwereka inzira Abafaransa ari Jean Baptiste Twagirayezu, umwe mu bayobozi b'interahamwe ziri kugaziba higa kugira ngo zibice.
iyo nterahamwe yashakaga kuyobya abafaransa kugira ngo batabone impunzi ahubwo gashaka kubajyana mu nkambi impunzi z'abahutu zari zaravuye mu byabo yari hafi ya Gisovu ubwo abafaransa bahise bamuhinda Diego yabwiye impunzi ko azagaruka nyuma y'iminsi ibiri cyangwa itatu ko hagati aho zigomba kwihisha bagarutse ku kiwe Diego yaganiriye na Patrick de Saint-Expert waje kubisobanura mu buryo bukurikira ati Lieutenant na Colonel yari yumiwe nabonye byinshi ariko ibi byo ntakizere yari afite uyu musirikare yari amubwiye ati mbere yuko tubasha kugaruka mu bisesero izindi mpunzi zigeze ku bihumbi bibiri zizaba zarishwe yasaga nkunaniwe kandi yicuza cyane yohereza amakuru abamuyoboraga muri eta majoro uyu musirikare yaragize ati nibo bagomba gufata icyemezo niba twoherejwe hariya gutabara biriya bihumbi by'abantu bahigwa nk'inyamaswa bizaba ari ukubogamira ku ruhande rumwe twiteranye n'interamwe n'abayobozi b'aka karere twe turiteguye tuzubahiriza ibyo tuzategekwa gukora ariko se abayobozi bari paribo bariteguye mu gitabo cye aho asobanura uko bahuye n'impunzi nuko bazirekeye mu maboko y'abicanyi Patrick de Saint-Expert yanditse ko bagarutse ku kibuye Diego yamaze igihe kirekire avugana n'abayobozi ipari abaha amakuru yose itegeko ryo kudatabara bisesero ryavuye ipari maze impunzi zigera ku bihumbi bibiri zirekirwa mu maboko y'abicanyi ziricwa n'ubwo Diego yari yabijeje ubutabazi mu buryo buteye agahinda kandi bubabaje abatutsi b'intwari cyane bari barokotse ubwicanyi mu mezi abiri n'igice yose bageraga ku bihumbi bibiri barishwe muri icyo gihe abafaransa bari bamaze kugenda iyo ukurikiye ubuhamya bw'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi mu bisesero bose bavuga ko nyuma y'uko bamwe muri abo bahura n'abafaransa ibitero byiyongereye iminsi itatu yose mbere y'uko abafaransa bagaruka bavuga ko mu gihe bahuraga na Diego bari bageze ku bihumbi bibiri ariko nyuma y'ubwicanyi bukomeye bw'amazi iminsi itatu abashoboye kurokoka babaye 800 gusa biratangaje kuba Diego yarabwiye Patrick de Saint-Expert mu mvugo idafite icyizere ati mbere y'uko tubasha kugaruka mu bisesero izindi mpunzi zigera ku bihumbi bibiri zizaba zarishwe kimwe n'uko yaravuze ko gutabara mu misesero byaba ari ukubogamira ku ruhande rumwe ibi byose bisa nk'aho byerekana ko uretse impunzi zashoboraga kuba afite ku giti cye nk'umuntu ubundi operasiyo y'abafaransa yari ifite indi gahunda itagize aho ihurira no gutabara bari mu kaga nk'uko byaririmbwaga ubundi kuba abafaransa baraje mu bisesero byatumye abicanyi bamenya ko nk'uko batabikekaga abatutsi barokotse bari bakiri benshi mu bisesero iyo nkuru yatumye abicanyi bo mu karere bategura ibindi bitero ndetse banahamagara n'abandi bavuye Cyangugu na Kibuye mu matariki 28 na 29 z'ukwezi kwa Kamena mu mwaka w'1994 abantu 100 na 100 bavuye mu mihanda yose bahurira igishyita ibyo byaberaga mu maso y'abasirikare b'abafaransa bari bamaze mbere yaho iminsi nk'ibiri kugera igishyita abasirikare b'abafaransa b'inzobere bageze kuri 70 bakambitse igishyita mu matariki 25 na 26 z'ukwezi kwa Kamena mu mwaka w'1994 abo bicanyi bose bageze ku 100 bahuriye mu gasantere k'igishyita bikorwa mu maso y'abasirikare b'abafaransa bari bahakambitse bayowe na Kapiteni Male Julien buri gitondo muri iminsi itatu yose abicanyi bazaga kuhahurira na bagenzi babo kandi kugira ngo bahagere bagombaga guca ku mabariyeri atatu arinzwe n'abasirikare b'abafaransa yari ku mbibi z'umudugudu bahuriyemo ibi byerekana ko mu buryo bugaragara ko abafaransa baretse interahamwe zikajya kwica abatutsi mu bisesero rero kuba Diego yaratereranye abatutsi bo mu bisesero na Julien akanga kubatabara byabazwa Colonel Rosier wamuyoboraga kuko Diego yabwiye Colonel Rosier ibyo yabonye mu bisesero ndetse Julien yavuze ko yatse inshuro ebyiri uburenganzira bwo kujya mu bisesero kwa 27 no kwa 28 Kamena mu mwaka w'1994 kandi Diego na Julien bari munsi ya Colonel Rosier wabayoboraga kanakurikirana umunsi kundi byakorwaga byose biragaragara nta gushidikanya ko Rosier yahawe amakuru y'ukuntu abatutsi bo mu bisesero bari bugarijwe kandi ko bababaje bivuze ko icyemezo cyo kudatabara impunzi mu bisesero hakiri kare cyafashwe na Colonel Rosier ibyo Colonel Rosier yabwiye ikinyamakuru cyo mu France Libération kwa 27 Kamena mu mwaka w'1994 bishobora gutanga igisobanuro cy'imyifatire ye yaragize ati iyi mitwe iri mu ntambara kugira ngo tutabogama ntabwo dushobora kubyinjiramo hato eje inkotanyi zicengeye batazabitwegekaho ariko tutarebye gusa imyifatire ya Colonel Rosier ibyabaye mu bisesero bigaragaza neza aho ubuyobozi bwa gisirikare bw'ingabo z'abafaransa bwari bubogamiye bigaragarira no mu mabwiriza abasirikare b'abafaransa bahawe mbere yo kuza mu Rwanda aho babwiwe ko bavugwa ko bicwa aribo barabicanyi ibi uwitwa Thierry Plingino wari mu bisesero mu gihe cya Operation Tirquoise mu ngabo zayoborwaga na Marie Julien wabisobanurira umunyamakuru Loredo Philippien avuga ko mu gihe bari bakiri mu Faransa babagaye ko abatutsi aribo bicaga abahutu iyo mvuga igoreka amateka ya jenoside yerekana urwango rw'abatutsi bari bakiriho nyamara bavugaga ko aribo abafaransa bari baje gutabara kandi kerekana ko bari babogamiye kubicanyi kandi imyifatire mibi kandi bogamiye abafaransa yaje no kugaragara mu bikorwa byabo ngo by'ubutabazi aho abafaransa bamburaga intwaro zari zitwaje nabo bavugaga ko batabaye
bakazi interahamwe n'abasirikare ba leta bacaga hafi inkambi z'abarokotse kandi impunzi zasabaga gusanga FPR aho yagenzuraga bakanga gukomeza kurindwa n'ingabo z'abafaransa ntibongeraga kugaburirwa bigatuma nk'uko abafaransa babyifuzaga impunzi zisohoka mu nkambi gushaka ibyo kurya abenshi muri abo ntibagarukaga bishwe n'abicanyi bazengurukaga hafi inkambi y'abasesero iyo ingabo z'abafaransa zajyanaga impunzi mu gice cya FPR zabikoraga mu buryo w'ibwari bwugarije ubuzima bw'impunzi abakomeretse cyane mu barokotse bagiye babaca ingingo bitari ngombwa igoma nk'uko nyine abarokotse mu bisesero bafite ibikomere bikomeye bajyanwaga igoma n'ingabo z'abafaransa ariko bakaba barababajwe cyane ibyo bakorewe n'abaganga b'abasirikare b'abafaransa babarege kubafata nabi mu gasuzuguro kenshi ariko cyane cyane kuba barakaswe ingingo bitari ngombwa itsinda ry'abaganga b'abasirikare b'abafaransa igoma ryari rigizwe n'abantu 12 barimo inzobere mu kubaga babiri usinziriza abarwayi imbere yo kubagwa umwe n'abandi babafasha Pascal Nkusi warokokeye mu bisesero akajyanwa igoma ku itariki ya mbere Nyakanga mu mwaka w'1994 avuga imibereho yabo igoma uko abafaransa bakoranyije inkomere bakajyana bakomeretse cyane kuvurirwa igoma bakabajyana baryamye hasi ku bipira muri kajugujugu mu bitaro byabo igoma hafi y'ikibuga cy'indege cyaho batangiraga kubavura barayi bahageze ibyo abafaransa bakoze byose kuva mu mwaka w'1990 kugeza no muri operation Turquoise bafasha ingabo za leta ya Habyarimana FAR no muri genocide yakorewe abatutsi bakagumya gufasha leta y'abatabazi mu gutsemba abatutsi byose amateka yarabisigaranye ariko nanone nyuma y'igihe kirekire abategetsi ba France batabyemera bahakana uruhare rw'iki gihugu muri genocide yakorewe abatutsi ndetse n'igihugu cy'u Burundi gikora ibishoboka byose ngo gifukirane ukuri igihe cyaje kugera nk'uko kigenga byose maze gisunikira abafaransa kwemera uruhare rwabo muri genocide yakorewe abatutsi maze mu gitondo cy'itariki 27 z'ukwezi kwa Gicurasi mu mwaka w'2021 Perezida w'u Burundi Emmanuel Macron ari ku rwibutso rwa genocide yakorewe abatutsi rwa Kigali ku gisozi rushyinguyemo abatutsi bagera ku 250,000 ari n'imbere ya kamera z'ibitangazamakuru mpuzamahanga bikomeye ku isi yemeye neza adashidikanya uruhare rw'igihugu cye cy'u Burundi muri genocide yakorewe abatutsi ku rundi ruhande guverinoma y'abatabazi nubwo yari kihagararaho ibwira abaturage kihanganye n'inkotanyi ariko nayo yari irimo ibibona ko gutsindwa birimo kuyizira kandi ntacyo yabikoraho ngo ibihagarike ariko nayo aho yari hose n'ibice yari sigaranye ari kigambiriye gutsemba abatutsi bagashira gusa ariko ishusho yo gutsindwa kwabo nayo ntibari bayibagiwe kuko itsindwa ryabo bariganiriyeho mu nama ya guverinoma y'abatabazi yo ku itariki ya mbere Nyakanga mu mwaka w'1994 ndetse banimeza gutakambira abafaransa no kugerageza guhisha ibimenyetso bya genocide kuko guverinoma ya Kambanda arizeye ko abafaransa bayifasha kurwana urugamba rwa gisirikare na FPR inkotanyi gusa muri iyo nama ya guverinoma Jean Kambanda n'abaminisitiri be bagaragaje ko impamvu abafaransa batayifasha nk'uko ibyifuza bishobora kuba biterwa n'intege nke basanze bafite ku bijyanye no gutsindwa urugamba barwanaga na FPR inkotanyi kandi muri iyo nama basanze ko abafaransa babajwe no kuba guverinoma ya Kambanda igenda itsindwa hose mu gihugu ngo kandi hakaba nta cyizere gihari cyo kuzasubirana ibice byigaruriwe na FPR inkotanyi guverinoma ya Kambanda yafashe icyemezo cyo gukora iyo bwabaga bakarishya abafaransa babereka ko ingabo za guverinoma ya Kambanda ngo zifite ubushobozi bwo gutsinda urugamba mu nyandiko zavuye muri iyi nama bari bayirimo baranditse bati nitwe tugomba kwerekana ko nka guverinoma dushobora kubigeraho nubwo dufite ibibazo bikomeye ku rugamba no muri diplomasi muri iyi nama guverinoma ya Kambanda yemeje ko igiye gutegura inyandiko y'ibyo isaba u Burundi igashyikirizwa ubuyobozi bw'ingabo za Turquoise guverinoma yasanze ariko isura yayo mu mahanga ari mbi cyane yemeza kugikora inyandiko zigaragaza isura yayo nziza zigasakazwa mu itangazamakuru mpuzamahanga kandi guverinoma ya Kambanda ikagena amafaranga yo guhemba abazatangaza izo nyandiko ikindi bemeje no kujya basuzuma icyo kibazo mu nama ya guverinoma ya buri munsi kandi guverinoma ya Kambanda yemeje guhisha ibimenyetso by'uburyo yakoze genocide habari bagize guverinoma bemeje kohereza ubutumwa ba perifi bose ibasaba guhisha ibimenyetso bigaragaza uruhare rwayo muri genocide harimo kutagaragaza imbunda na grenade byakoreshejwe muri genocide no kugabanya umubare wa za bariyeri bagasigaho ko kizingenzi zikenewe mu nyandiko zavanywe muri za agenda z'abaminisitiri bari bagize guverinoma y'abatabazi zigaragaza ko banditse ko inyandiko isaba ubufasha igomba gushyikirizwa ingabo za Turquoise amakuru n'amashusho byo mu binyamakuru bituvuga nabi tugomba kubeshyuza kandi ugaherekezwa n'amafaranga yo gutanga amabwiriza ahabwa abaperife kugira ngo imbunda na za grenade bihishwe kugabanya uko bishobotse za bariyeri hagasigara za ngombwa gusa nagira ngo mbibutse ko nanone aya mabariyeri yo guhisha uburyo genocide yakozwemo n'ingabo za guverinoma ya Kambanda bari babigirewemo inama n'u Burundi kuva mu kwezi kwa Gicurasi mu mwaka w'1994 raporo y'ubutumwa bw'akazi bwakorewe i Paris ku matariki ya 9/16 Gicurasi mu mwaka w'1994 na Lieutenant Colonel Ephraim Rwabarinda wari woherejwe n'u Rwanda kubonana n'abayobozi bakuru ba gisirikare na politiki igaragaza ko Rwabarinda yabonanye na General Jean-Pierre Houchot wari ushinzwe ubutwererane mu gisirikare muri Ministeri y'Ingabo y'u Burundi
yemerera rwabarinda ibikoresho bya gisirikare ariko amugira inama yo kunoza mu itangazamakuru isura ya guverinoma anamugira inama ko bagomba kujya bakora ibishoboka byose bagahisha imirambo y'abantu bishe muri genocide kandi guverinoma ya Kambanda niyemeje kureba uburyo bwo kuvanaho imitwe y'interahamwe n'impuzamugambi ikabinjiza mu basirikare mu rwego rwo kugaragaza ko iyo mitwe itabayeho ayigira amahirwe yo kugerageza guhisha isura yo kuba leta n'ingabo zayo zarafasha abaturage zikabarimamo imitwe y'abicanyi mu nyandiko y'iyi nama babyanditse muri aya magambo akurikira gukuraho imitwe yitwaje intwaro abayigize bagashyirwa mu mitwe ya gisirikare igenzurwa n'ingabo za leta kandi bi guverinoma iri imikora n'icyageranwa n'amasezerano mpuzamahanga yashyiriho i Geneve mu Busuwisi ku itariki ya 9 Kanama mu mwaka w'1949 yerekeye imigendekere y'intambara muri aya masezerano gufata abaturage basanzwe bagahabwa imyitozo ya gisirikare bagashorwa mu bwicanyi bakoreshejwe na leta n'icyaha cy'intambara gihanirwa n'amategeko mpuzamahanga kuba rero guverinoma ya Kambanda yarafashe umwanzuro wo kugerageza kubisha no kweri neza ko yashoboraga kuzabibazwa imbere y'amategeko mpuzamahanga ndetse kandi abari bagize inama ya guverinoma ya Kambanda ku itariki ya mbere Nyakanga mu mwaka w'1994 basuzumye kandi bijyanye n'urugamba yarwanaga na FPR inkotanyi igaragaza agahinda ko kuba bari hafi gutakaza umurwa mukuru Kigali bavuze ko ibice hafi ya byose bya Kigali byagoswe na FPR inkotanyi ngo kandi intwaro bari bizeye kubona ntizabageze nk'uko babitekerezaga mu nyandiko yabo baragize bati Kigali iragoswe ku mpande zose ntabwo ibikoresho biza nk'uko twabyemerewe mu gusobanura uko gutsindwa kwa guverinoma ya Kambanda yavuze ko ngo FPR inkotanyi ifashwe n'abacanshuro b'Ababiligi n'Abongereza ngo ikaba inashyigikiwe n'Abanyamerika n'Abongereza ariko ibyo amateka arabizi ko ari ikinyoma gikomeye ntabwo FPR inkotanyi igeze na rimwe ikoresha abacanshuro abari bo bose kuko urugamba rwa FPR inkotanyi rwarwanywe n'Abanyarwanda baharanira kubohoza igihugu cyabo inshuti za FPR inkotanyi zumvaga impamvu y'urwo rugamba zayibaye hafi mu buryo bwa diplomasi hagamijwe gusobanura mu mahanga impamvu y'intambara ariko kuvuga ko hifashishijwe abacanshuro ni ikinyoma mu mateka y'isi nta na rimwe abacanshuro batsinda intambara nta nubwo FPR inkotanyi ikeneye abacanshuro mu rugamba yarwanaga rwo guhagarika genocide yakorerwaga abatutsi no kubaka igihugu abasore b'inkotanyi benshi bari bakiri batoya kandi aba banyarwanda barabagatangaza mu mirwanire yabo abo rero nibo bashushubikanyije abajenosideri bo muri FAR barinda bambuka umupaka bumiwe bagana muri Zaire kandi muri iyo nama hari impamvu zatanzwe na guverinoma ya Kambanda zisobanura gutsindwa kwayo kuko abari mu nama ya guverinoma yo ku itariki ya mbere Nyakanga mu mwaka w'1994 bemeka ingabo za FPR inkotanyi zifite ubushobozi bwo kugera aho zishaka mu gihugu ko kandi bari hafi no gufata imijyi ya Ruhengeri na Gisenyi ntacyo bavuze ku mujyi wa Butare nawo wari hafi kwigarurirwa na FPR inkotanyi nk'uko minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Edouard Karimira yabyanditse muri agenda ye impamvu basanze zituma batsindwa n'izi zikurikira ubushake bw'ingabo za leta buri hasi cyane isubiranamo imbere mu gihugu n'ubwicanyi bwabaye byatumye guverinoma n'ingabo zabo batakarizwa icyizere ubwicanyi n'ibindi byaha byakozwe na bamwe mu basirikare ba leta harimo ubujura gufata abakobwa n'abagore ku ngufu no gusubiranamo kuba nta muhate abasirikare bashyira ku rugamba kuba abayobozi b'ingabo bagaragaza ubushobozi buke mu kuyobora abo bashinzwe kuba urwego rwabo rw'ubutasi ntacyo rukimaze kubura intwaro n'amasasu bihagije ndetse n'imiti muri make ubirebesheje amaso cyangwa se ukanumva n'ubu mbisubiramo birahagije kubona ko izo mpamvu zitangwa na guverinoma y'abicanyi y'isi y'abatabazi zirerekana ko nta kintu gifatika yarwanira guretse gusa kwica abaturage b'abasivili b'abatutsi kuko iyo abasirikare bayobaza kuba koko bafite impamvu nyayo ituma barwana intambara bari kujya ku rugamba rwa gisirikare bagahangana n'ingabo za FPR inkotanyi bakareka kwica abaturage b'inzirakarengane b'abasivili b'abahora gusa ko ari abatutsi amahirwe y'u Rwanda nuko nubwo igihugu cyatakaje abantu barenga miliyoni bishwe bazira gusa ko ari abatutsi leta y'abajenosideri yaratsinzwe abanyarwanda babona amahirwe yo kubaka igihugu rero mu buryo bw'ujice rubuzo rihambaye n'umubaro ntagiriranwa abatutsi batagira ingano bo mu duce dutandukanye mu Rwanda nk'uko natugarutse muri iki kiganiro barishwe kandi bicwa nabi ndetse bapfana agahinda gahambaye ko gupfa nta kirengera bafite kuko leta yakabarinze niyo yabamaze abaturanyi bakamiye nibo babishe abatutsi bapfanye intimba ihambaye abo bose rero ko bari mu ngeri zose bazahora bibukwa nk'inzira karingana ibishwe bazira uko bavutse gusa abangaba batashijwe agaciro mu buryo bushoboka bwose barashinyagurirwa bihambaye ariko umunsi tubagarutse mu kubasubiza agaciro bambuye nk'abantu kandi amateka atazigira yibagirwa kuko na genocide bakorewe izaguma mu mateka ese nk'ikintu kibi cyabayeho mu mateka y'ikiremwa muntu kandi rwose abo batutsi bishwe ntabwo u Rwanda ruzabibagirwa ariko nanone n'ababishe naho amateka azagumana ubugwari bwabo bwo kwica inzira karingana zitabarwanya z'abanyantege nke niyo mpamvu amazina yabo nayo azakomeza agarukwa nk'uko twabikoze muri iki kiganiro nk'abahemukiye u Rwanda nuko nsoje iki kiganiro rero nshimira mwe mwese twabanye hasigaye no gutaha mu bindi biganiro byacu byinshi mwakurikiye muri iki kiganiro nabivanye mu gitabo cyiswe Rwanda
1991 1994 itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa ry'umugambi wa Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda cyashyizwe hanze n'icyahoze ari Komisiyo y'Igihugu yo kurwanya Jenoside CNRG mu kwezi kwa gatatu mu mwaka w'2021. Iyi ni Insinzi TV. Insinzi TV. Oh.
Intsinzi TV. Urakoze cyane turakomeza kubihanganisha muri iki gihe turi kwibuka reka dusabe
Nyundo School of Music bongere badufashe muri ibi bihe turimo batugeza indirimbo abo bafukishwe rwa